Hello guys, nitwa Baba Igikomango mu moya audio shonara na mwenye made in Rwanda misu ubushinwa nushaka kunyita komando babo. Murabizi ko mumaje gutumenyera muri za content zanyu ewana zira content tugiye kujya tuziba kubita ni imiriro. Abanyarwanda benshi bakomeje kujya bazitubaza cyane ngo nibyo bintu bya mbere bikunge. Ubu ngubu rero tugiye kwerekeza mu gace ka Remera, nituva Remera duhita tujya Kimironko. Ndashaka guhereza show abantu ba Remera n'abakimironko kuko muri comment babaye benshi cyane bayidusaba cyane, namwe mudusaba ahantu twajya dukorera cyane kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane. Ewan, icyo nababwira mukore subscribe kuri Vumasi TV show, ubundi bindi Imana muyibirekere. Thank you.
Thank you.